Shalom, shalom, shomene data, shumakunda muri mwese Yesu Kristo mu bihe byose nashimwe ahabwa icyubahiro. Tongeye gushima Imana kubura umunsi mwiza, umunsi w'ikundiro, tariki 23 ukwezi kwa karindwi umwaka 2023. Dushima Imana ko turi mu kabazima kuko ni icyumweru kirangiye bene data, iminsi 7 ni iminsi myinshi. Habari benshi batambutse, habari benshi bahuye n'ibikomeye, ariko umwami wacu akaba kiturinze turi mu kabazima. Abari ishimwe rikomeye rero tugomba gushimira Imana bwa mbere kugira ngo tumenye ko Imana ibidukunze, suko twakoze byiza kurusha abandi, suko tuba twabaye beza kurusha abandi, ahubwo ni bwabo bwayo n'imbazi byayo biba bikituriho kuba turi mu kabazima. Amen, haleluya. Kuko hari benshi bamaze gutambuka, benshi bakoze ibikomeye, bakoze ibishimwa nayo, kandi rwose umva bibereye ijisho rwose buryo ubimenye ubibonye navuga ati mwene data yarakoze ishimwa n'Imana. Amen, haleluya. Reka kubw'ibyo reka tubanze dushimire Imana yaduhandi munsi mushya. Mwami Yesu bitari gikomeye birukiro bw'amahanga, nongeye kuzibya buri kano kanya no gushimira ubwa n'ibabasi, nongeye gushimira ko tugira neza ibyo byose bizanagenera hamwe icyubahiro. Turi gushima kuba kitubera ko turi mu kabazima, no kuri Kristo si ku bwacu ni ku bwawe. Twabana banaje twishoboreye, ahubwo n'imbazi zawe na byabo bwawe bikitonzeho ukubuke ko bwije ukaturinda, mwami ukaturinda amajya no mu maza, ibintu byose bikaba amahoro. Shimwa rero shimwe hejuru. Amen. Kano katari gushimira ubwa n'imbazi rero komeza ubane natwe, kamukawawe akomeza tuyobore muri byiza, mwami aturindira isa n'ibibi byose abitwegeze kure. Mwami reka dushime kuko akanya gato tugiye gufata tuganire n'ubwoko bwawe. Mwami uko ijambo ryatwemera ngo tujye duhugurana gusa ko nta muhanga w'ibintu, nta muhanga w'ibyanditswe byawe ubaho, ahubwo no guhugurana mugahana akabando mugasindagizanya. Reka mwamubane natwe tugire neza akagize kubidukorera kubona ubwa n'imbabazi biza Yesu Kristo mwami wacu watubambe ku musaraba igorogota. Amen. Amen, haleluya. Nkuko nari babwiye tugiye gukomeza ikiganiro cyacu ko nanabwiye gushize ko tugiye kubana muri kiganiro tuvuga tuti tugiye kureba ijambo, tugiye guhagarara ku kintu kijyanye no kuba kwemera Imana. Kwemera Imana no kuri Imana yacu tuba hafi ibihe byose, ikaturinda uko bukeye uko bwije. Amen. Imana yacu ikatuba hamwe, ikatugira neza muri byinshi. Kuko nabwiye mu cyumweru gishize ko kino cyumweru tugiye gutangira kureba ijambo rikomeye, ukuntu Imana itwibutsa ngo ntitukirengagize ibyanditswe bene data. Ntitukirengagize ibyanditswe, icyo twirengagije ibyanditswe ibintu bikomeye bikatubana ibikomeye, ugasanga umwana w'umuntu dutangiye kugera ahantu hakomeye. Amina, haleluya. Ariko ngo ntitukirengagize ibyanditswe, twibagirwe n'iki? N'imbaraga z'Imana. Amina, n'imbaraga z'Imana, kuko ni ikintu gikomeye bakundwa kwirengagiza ibintu nk'ibyo, kwirengagiza ibyanditswe. Impamvu duhura na byinshi bitutesha umutwe, twarirengagije ijambo ry'Imana, tukamenya n'ibyo twibagirwa n'imbaraga zayo uko ziba zikoze. Amen, haleluya. Ubwo uno munsi nicyo tugiye guhagararaho kugira ngo tubashe kumva ijambo ry'Imana ritwigisha, ijambo ry'Imana ridushakaho, kandi nicyo tugomba gukora nicyo tugomba gukora muri ibyo byose. Amen, haleluya. Uno munsi tugiye gusangira amagambo make, ariko si make kuko nta jambo ry'Imana riba rito cyangwa se ngo rikehe. Ijambo ry'Imana uko ringana kose muri jambo rikomeye. Amen, haleluya. Kandi ijambo ry'ukuri, ijambo ryo kwitaza. Uno munsi rero tugiye gusangira amagambo dusanga mu byanditswe. Tugiye gusanga amagambo dusanga mu byanditswe muri Matayo. Kadusome muri Matayo ibice 22. Matayo 22 n'umurongo waho wa 20
n'icyenda. Tuze turebe uko ijambo ry'Imana ritubwira. Amina, haleluya. 22 kuri 29. Amina. Mana yacabwa icyubahiro. Reka tugiye dusome mu izina rya Yesu. Matayo 22 n'umurongo waho 29, twumve uko atubwira. Umutwe w'ijambo muto uravuga ngo Yesu asubiza abasadukayo ibyo kuzuka. Amina. Hano umutwe w'ijambo ni kutubwiye. None hano Yesu ku murongo 29 ngo Yesu arabasubiza ati, mwarahabye kuko mutamenye ibyanditswe cyangwa imbaraga z'Imana. Amen. Amina, haleluya. Arababwira ati mwarahabye. Mwarahabye. Amina. Kubabwira ngo mwarahabye no kuvuga ko mwene data mwarahabye, twarahabye, narahabye, warahabye. Amina. Turuva ko nugutakara ubwenge bwawe mwana w'umuntu bukajya kure. Mwarahabye kuko mutamenye ibyanditswe. Amina, haleluya. Yesu ashimwe kubwira ijambo ryiza. Mwarahabye kubwo ko mutamenye ibyanditswe. Bene data, hano ntabwo ngo ntabwo twabimenye. Ntabwo avuga ngo ntabwo twamenye ibyanditswe, ahubwo twakoze iki? Twarabyirengagije. Ibyanditswe birazwe. Amina. Tujya tubona buri munsi. Twarahabye. Mwarahabye ngo kuko mutamenye ibyanditswe mukirengagiza n'imbaraga z'Imana. Bene data, muri kino gihe cyakuva kuri basoko na basogokuruza batubanjije mu nzira z'agakiza, twagiye tubona byinshi ko niyo ngo batubanjirije, kandi ijambo ry'Imana katubwira ngo mu byo tubona no munsi ngo si twe twenyine, ngo n'abakera byababayeho. Ni nayo mpamvu usanga ngo kubwo kwirengagiza kuba twahabye tukirengagiza ibyanditswe, bituzana ingaruka kututa twibagirwa n'imbaraga z'Imana uko zingana, zishobora gukora ibintu tukibagizaho zatugeza n'icyo zishobora gukora. Amina, haleluya. Reba muri kino gihe turi mu bintu bikomeye, turi mu bikomeye bene data, turi mu bikomeye by'abantu bari kuzana ibintu. Dufate nk'urugero ibintu by'abatinganyi. Amina, haleluya. Reba ibintu by'abatinganyi ni ikibazo gikomeye, kandi mwibuke ko ni ikibazo kiriho kubera iki? Kuva mu gihe cya Sodoma na Gomora. Muzi ko aricyo cyarimbuye Sodoma na Gomora. Amina. Nicyo cyarimbuye Sodoma na Gomora. Kubera iki? Nabico giswa ngo ntabwo bari bazi ibyari byanditswe. Barirengagije, barahabye, birengagiza ibyanditswe. Amina, haleluya. Ariko ingaruka ngiyo ngo ukibata wibagirwa imbaraga z'Imana, bibagiza ko ari imbaraga z'Imana zishobora gukora ibintu bikomeye. Imbaraga z'Imana nyuma zarakoze zikora ibikomeye. Sodoma na Gomora birarimbuka. Amina, haleluya. Umwana w'umuntu we kubera ubwenge bwe, kubwira kubwo guhaba, ubwenge bwa muntu bwarahabye bene data, bwarahabye, bwagiye kure. Umwana w'umuntu asigaye akora ibintu akumva ko n'Imana itabaho. Kubera iki? Bwarahabye. Twibagirwa ibyanditswe, twirengagiza ibyanditswe. Ntabwo twabyibaga, umuntu arabyirengagiza bigashirwa ku ruhande. Umwana w'umuntu agakora ibye yirengagije ibyanditswe by'Uhoraho Imana yacu. Amen. Niba bene data, Imana yatanze isezerano rikomeye, imaze kurimbura isi ikoresha umwuzure. Amina, haleluya. Ariko itanga isezerano ngo uyu mukororombya ngo mwana w'umuntu nongera kuyubona, ngo ni isezerano ngiranye nawe ko ntazongera kurimbuza isi amazi. Amen. Niyo mpamvu no munsi yo tubonye imvura igiye kuba nyinshi, tujya tubona umukororombya ukaza ukitambika, ugahita twibutsa isezerano ry'Uhoraho Imana yagiranye n'umwana w'umuntu ko Imana itazongera kurimbuza isi amazi. Nubwo bijya bibaho abantu bavuga ngo hawe imvura nyinshi, umuvu watwaye ibintu, watwaye abantu, ariko ntabwo ari ukurimbuka. Birya no imivu ntabwo ari ukurimbuka, kuko icyo gihe amazi yarimbuye isi yose, yuzura isi yose. Amina. Niyo mpamvu Imana isitanga iryo sezerano yavuga ati bo dore nubona umukororombya n'isezerano shize hagati yawe mwana w'umuntu nanjye, nkwibwire ko ntazongera kurimbuza isi amazi. Amina. Ariko reba uno munsi abantu bari mu byo by'ubutinganyi bafashe isezerano ry'Imana
yashize hagati y'umwana w'umuntu n'Imana. Ubu nibyo bakoze idarapo ngo ry'abatinganyi. Amina. Reba gufata isezerano Imana yagiranye n'umwana w'umuntu akarihindura akajyana mu ibyo bitera soni. Umugabo arongora umugabo, umugore akarongora umugabo. Kandi igiye gusoma hariya mu Itangiriro harakubwira ngo mwene abo bantu ngo ntibakabure no kwishwa ijambo ry'Imana niko rivuga. Twanabiri ariko nagushaka kwinjira cyane muri icyo, ariko ijambo ry'Imana niko rivuga umugabo aryamanye n'undi mugabo ngo ntibakabure kwicwa. Ijambo ry'Imana niko rivuga umugore aryamanye n'undi mugore ntibakabure kwicwa. Amina, haleluya. Kuko no kurenga isezerano, kuko iyo umaze ngo kwibagirwa kwirengagiza ibyanditswe ukibagirwa n'imbaraga z'Imana haba ibintu bikomeye. Amina, haleluya. Icyo tujye dushima Imana, tujye dusaba Imana iturinde kenshi, iturinde ibyo bintu bene data, kuko n'ibintu tugezemo bikomeye. Niyo tugezemo bikomeye kuko niyo propaganda ihari, cyangwa se no propaganda ihari mu mwana w'umuntu, ubwenge bwa kimuntu, kugira ngo ateshe agaciro ibintu byose Imana yakoze abantu kugira bibagirwe Imana. Ni ibintu bihari kugira bategure generation ziri imbere, cyangwa se urubyiruko ruri imbere, kugira ngo iby'Imana bazabeho ntiyaby'Imana bitayeho, bumva ko ari ibintu byibatabaho, ibintu bitariho rwose nta gaciro bimaze. Niyo mpamvu n'umwana w'umuntu kubera yahabye guhaba, ngo kuko mwahabye, kubera guhaba k'umwana w'umuntu ubwenge bwe bwagiye mu bindi. Amina. Yirengagiza ibyanditswe by'Uhoraho Imana. Ubu muri kumva abantu abanyamafaranga bari gukora ng'abantu. Ibaze kufate nk'urugero uyu mugabo Elon Musk bene data ngo yakoreye abantu b'abagabo umugore wo kugura amadolari 4,500. Umugore uzasiga mu nzu weshamo ngo password, ikintu cy'ikipupi, ikintu cy'amafuti kitabaho. Ukashaka kurwanya ibyanditswe by'Imana, kuri Imana yaremye umugore, muremeye umugabo, irema Eve, muremera Adam. Abandi ngo bazanye ingamaro ibintu by'ibyuma, ngo uryamane ngo n'ibyuma, ngo ushiremo ngo za password. Ibyo no kurwanya imbaraga z'Imana, no gushaka kurwanya imirimo y'Imana, kugira umwana w'umuntu bamukorompe mu mutwe, bamuvane ibitekerezo byo kumenya ko Imana ihari, kugira generation izaza ntizigere yibaza ibintu by'Imana. Bashaka kubavana mu bana no gusenga bikomeye. Bene data, nibihe bidukomereye. Izi ntambara zihari, izi ntambara zani zahanuwe, izi ntambara za Ukraine ni propaganda yo kwica abantu, kugira abantu umwana kimuntu agere ku migambi ikomeye yo kurimbura umwana w'umuntu. Amina, haleluya. Nibyo no gusenga bene data, no gusenga, ariko ibyo byose ni ingaruka zo kwirengagiza ibyanditswe. Amina. Kwirengagiza ibyanditswe ngo tukibagira n'imbaraga z'Uhoraho Imana. Bihitaye bikomeye, ibintu rwose bitabyangirika bikabikomeye. Niyo mpamvu n'ibintu biri kugenda biba nabi, ibibazo turi kugira ibibazo, tugahora n'ibibazo, imiryango, abavandimwe, inshuti, kubera ko abantu barirengagije ibyanditswe. Amina, haleluya. Imana idufashe tugire neza. Reka dusange indi jambo ryanditse muri Hosea 4 n'umurongo waho wa 6. Hosea 4 n'umurongo waho wa 6 no gusubira inyuma ho gato ku bantu mukoresha Bibiliya, mumaze kumenya gukoresha Bibiliya, ni nyuma ho gato rwose mu bitabo by'isezerano rya kera rya nyuma. Amena. Hosea 4 ku murongo wa 6, reka dusome izina rya Yesu twumva ko avuga ibyaha by'Abisirayeli bivugwa. Amena. Uno mutwe w'ijambo kuvuga ibyaha by'Abisirayeli bivugwa. Natwe no munsi ntabwo ari umwisirayeli yagiye arimo bwirwa, natwe nitwe bivugwa byacu twebwe. Amina. Reka dusome ku murongo wa 6 ukavuga mu izina rya Yesu ngo ubwoko bwanjye burimbuwe buzize kutagira ubwenge. Ubwo uretse ubwenge nanjye nzakureka we kumbera umutambyi. Ubwo wibagiwe amategeko y'Imana yawe nanjye nzibagirwa abana bawe. Amen. Reka dusubire mu ino jambo, reka dusubire mu gato twumve. Bene data, mwumve iyo twirengagije tukabura ubwenge, ibintu bita bitangira gukurikira. Ubwoko bwanjye burimbuwe
buzize kutagira ubwenge. Amin, haleluya. Imana yavuga ngo ubwoko bwanjye burimbuwe buzize kutagira ubwenge. Ibi byose biriko bigenda biba ni kutagira ubwenge. Tumenye ubwenge tubushire kugira. Muzi ko Imana igiye imaze gufata umwanzuro wo kugira ngo irimbure isi, ngirimbure umwana mu ntazongere kubaho burundu. Imana yagize ikicuza ngo kubera iki naremye umwana w'umuntu. Ibaze ugira Imana ubwayo yibaze kubera iki naremye umwana w'umuntu. Ni kibazo gikomeye. Ni kibazo gikomeye bene data. Kubera iki naremye umwana w'umuntu. Byiza nuko narimbura akavaho burundu nta kongera kwibukwa kundi. Kuko iyo tumaze kwirengagiza tukirengagiza imbaraga z'Imana haba ibintu bikomeye. Ariko twagira ubuntu haba isezerano rishya ku mwana w'umuntu. Niyo mpamvu n'uno munsi turiho tugihumeka ni kubw'ubuntu n'imbabazi zayo zabonetse icyo gihe. Haba icyicaro gikomeye tubona kongera gutabara. Amin, haleluya. Ubwoko bwanjye buzize iki? Buzize kutagira iki? Kurimbuwe buzize kutagira ubwenge. Ubwo uretse ubwenge, umva mwene data, ngo ubwo uretse ubwenge nanjye nzakureka we kumbera umutambyi. Ubwo ubuze ubwenge Imana itikureka muri byose. Niyo mpamvu turimo dusafaringa abantu bamwe, niyo mpamvu tugahura n'ibibazo, duhura n'ibibazo, abana tugahura n'ibibazo ku bana, ibintu bigacika. Kubera iki? Twarahabye, tubura ubwenge. Ubwenge niba bwatembereye mu yihesi, niba bwatembereye muri za si zindi bavuga za Neptune, za Pluto, zandi, ubanza ubwenge bwa kimuntu ariyo bwagiye. Kuko ubwo twarahabye tubura ubwenge, ngo nanjye nzakureka. Amin, haleluya. None ikintu gikomeye kuno murongo, ubwo wibagiwe amategeko y'Imana, ubwo twibagiwe amategeko y'Imana, turimo duhura na byinshi, twiribagiwe, turayirengagiza amategeko y'Imana. Ubwo wibaga amategeko y'Imana, amin, haleluya, nanjye nzibagirwa abana bawe. Mwumve bene data, ngo nanjye nzibagirwa abana bawe. Ikintu gikomeye, turi guhura n'ibibazo ku bana, n'ingaruka zayo zo guhaba. Twarahabye, tubura ubwenge, twibagirwa amategeko y'Imana. Imana ivuga ngo nanjye nzibagirwa abana bawe. Amen. Nanjye nzibagirwa abana bawe. Ni ikintu gikomeye bene data, ni ikintu gikomeye dukwiye kwitondera, ni ikintu gikomeye tugiye kureba amaso, tugasenga Imana ikongera ikatwibuka, ikatugarukaho kugira ngo inaturindire n'urubyaro, turindire abana. Kuko aba bana impamvu murabona muri kino gihe ibintu byakomeye by'abatinganye. Seto nko muri iki gihugu cya Amerika turimo, ntabwo ari ibanga. Mu minsi ishize bagibona mu office abantu baterana amagambo, bari kuva ku ibyo bashaka kubizana mu bana. Baruvije amastate byagiye bibamo, kumva ngo bakure za Bibiliya mu mashuri, abantu bongere gusoma Bibiliya, ariko ngo bazane ibintu by'ubutinganye mu mashuri. Abana bafite uburenganzira ngo bwo guhitamo. Ibaza ibintu bashaka kuzana mu bana, batangire mu bana bariya biga muri chikecheya, biga muri preschool, batangira bigisha ibyo bintu, bazamuke bari muri izo system, bari nk'ayo n'ibyo bintu by'itesha mutwe. Dusenga Imana, twongeye twubaha ijambo ry'Imana, twongeye twibuka amategeko y'Imana, twongeye twibuke ibyanditswe byera by'Imana. Nibwo Imana izakora iki? Izaturinda, irinde n'urubyaro n'izindi generation zizakurikiraho, urundi rubyiruko ruzakurikiraho. Imana irurinde ibyo bintu, kuko ni ibintu bikomeye, bene data, ibintu bikomeye kandi bigiye kutugeza kure, ni system ikomeye. Ejo bundi muri iki cyumweru turimo turangiza, state ya Illinois hano hirya yamaze gutegura ko buri mwana azajya ahitamo n'ibintu by'ashatse, bitewe no kuzajya batanga ubufasha mu bintu byo kwa muganga bw'ubwo. Ibibazo bikomeye tugiye kubuta gusenga Imana ikaturinda kano kaga, ikaturinda bino bintu rwose, bino bintu by'amanjwe,
bino bintu byo gutesha agaciro ijambo ry'Imana, byo gutesha agaciro abantu ngo batesha agaciro abantu, umve ko Imana itabaho. Kanga ibihugu byacu bikiri mu nzira y'amajyambere byo muri Afurika, wanze ibyo bintu ngo bakubye nk'imfashanyo. Abantu no gushimira umuyobozi mukuru wa Uganda yakoze umurimo ukomeye, yanga yagahita n'itegeko. Mwarabonye n'abanyeshuri kuri university bakoze imyigaragambyo baragenda mwumva ngo Amerika we dukunda igihugu cyacu kurusha ayo mafaranga mutanshaka gutanga yo gutinganya mu bihugu byacu. Ntayo dushaka, ko dukunze igihugu cyacu kurusha ayo mafaranga yanyu. Amina. Imana igikomera kuri ya musaza, Imana mukomeze. Burya nta nyambizi ibura gahonze, ariko yafashe umwanzuro mwiza ko twifuza ko n'abandi bayobozi bakoriye izo ngamba bakarwanya ibyo bintu. Burya niyo ntaho dufite n'intambara muri za Ukraine, no kubushinwa, Uburusiya, ibyo bintu batabikozwe iwabo. Ntushobora kumanikira idarapo ry'abatinganyi muri biriya bihugu. Ntibibaho. Nicyo kintu kiri kuri ibihugu byo muri West, ibihugu by'uburengerazuba. Nicyo kintu kibarakaje biteye ubwoba ko abiye bihugu byanze kujya muri system. Yanje kujya ku murongo. Yanze kujya mu murongo. Nk'umurongo wa Sekibi. Murazi kabarusiya n'abantu b'Orthodox. Hari abantu basenga cyane. Iyo mirongo ntibashobora kuyijyamo. Niyo mpamvu neza intambara buriya bashaka kwegera kariya gace kugira abapaka bakuruye biriya bihugu byinje mu izo system, byinje mu bwo buyobozi bashaka. Ariko biri Imana ntigibura uko yiramurira uwayo. Biriya bihugu yarabiramuye kandi ntibizashoboka pe. Muri bihugu ntibizashoboka iby'ubutinganyi, ntibizashoboka mu Bushinwa, ibintu by'ubutinganyi ntibizashoboka mu gihugu cy'Uburusiya. Ntabwo bizashoboka. No gusenga bihugu Imana ikabikomeza, ikabiha n'imbaraga kugira ngo umugambi wa Sekibi urwanywe mu mpande zose z'isi. Mpaka n'aba ngaba biri mu bihugu byo muri West bazagira babiva inyuma, babone ko nta mumara abaturage, ibihugu byahagurutse, abaturage bahagurutse, ibyo ntarimo babirwanya. Bene data rero, icyo nagamba sabe, reka dusenga Imana dushikamye dukoresha imbaraga zacu. Kuri ijambo ryayo bivuga ngo dushake Imana mu bwenge bwacu bwose, mu mbaraga, mu byacu byose, ibyo dukora byose dushake Imana, ngo kandi tuyishakane umwete. Ibyo byose zazihindure, kandi Imana igomba guhindura ibintu byose. Amasengesho ni imbaraga zikomeye. Iyo Imana barimo basenga, muri uko Ezekiel amaze kugira ngo agiye gutabaruka, iminsi irarangiye, yagiye arasenga yibutsa Imana ibintu yakoreye Imana imwongera imyaka yo kubaho. Reka mwa bene data dusenge, kazima amasengesho ni imbaraga zo gusenga. Imana yacu ni rurangiza, nko muri ibyo bivuga, Imana yacu ni rurangiza, kandi Imana yacu ntigihomba, ifite ibintu byose. Ishaka kwemera guhomba mu bwo buryo. Imana ibamugisha rero, kandi Imana ibagire neza mu banyu, mu miryango yanyu. Imana itugire neza mu miryango yacu, Imana itugire neza mu byo dukora byose, dukoresha amaboko yacu. Imana igiduha umugisha ukomeye. Bifurije gusoza icyumweru neza, kandi dushima Imana tudahise izadutangize n'ikindi cyumweru mu mahoro, tuyizamura icyubahiro ibihe byose, kuko niyo yera, niyo ishoboye byose. Mwama amahoro abaha umugisha. Shalom shalom. Ubwo nawe utaha, reka dusenge Imana. Mwami Yesu gitari gikomeye, bwirukiro bw'amahanga, tongeye kuza imbere yawe kandi muri kano kanya dushima izina ryawe, dushima ukuntu tugira neza. Nyawera nyaguhora ku ngoma, reka wongere ugarure ijisho ryawe ku mwana w'umuntu. Tumaze kugera kure, tumaze kugera nyagora ku ngoma, tumaze kugera kure nyagora ngoma, twarahabye tubura ubwenge. Nawe uvuga ngo ubuze ubwenge, nanjye ndakwibagiye, ndakuretse, ngo kandi ngo utubasha amategeko yanyu, ngo nanjye usizigera ngira icyo nkoze ku rubyaro rwawe. Mwama amahoro, reka uze umwuka wawe aradusange, umwuka wawe arasanga abayobozi. Mwami yigishe Mwami asobanura ubwoko bwawe, tugaruke ku byanditswe. Kari abantu bariko bararwana intambara ku bw'ibyo. Mwami reka utange imbaraga zikomeye. Twizeye Mwami amahoro kuri kumwe natwe, kandi ukomeza kuba natwe. Rindira umuntu uwo ari we wese ahari mu byo arimo. Mwami bihesha icyubahiro izina ryawe, utange imbaraga kandi ukomeze utange uburinzi, kuko wamaze gutanga isezerano ko ari murinzi wacu, ujye tuba hafi ibihe byose. Twizeye kumwe natwe, ukomeza kubana natwe, kandi ukomeza kutugira neza. Ni mu izina rya Yesu Kristo yatwambiye ku musaraba w'Igorogota. Amen.
amen.